我薪水你不干。妈，你今天也要做？我今天不如不带我回来。我说你痛苦，你不是木汉子那几个三九五。我们俩不是算计了，不是搞对象。那么你来发表。Ubusanzwe ndakumva indirimbo z'Imana. Ntacyo nazo tuzagerageza kuzikora, ariko icyo nshaka ko dufocusinga ubu ngubu ni indirimbo zisanzwe, indirimbo zinjiza amafaranga, urumva? Kandi nawe utabyirengagije, uzi neza ko ariyo tuzanye hano i Kigali. So icyo rero ngira ngo duhereho nuko ugiye gusa n'ugerageza kuririmba bitewe n'akantu ndi gucuranga hano, kugira ngo numve ijwi ryawe, niba uririmbe hejuru cyangwa hasi aho bigarukira. Urugero iyo nkanze wenda hano, urumva kano ariko byumva, sinzi niba twagenda. Niba nta kibazo. Mhm. Naririmbe ejo kubera ko ndumva ntashobora kuririmba ubu ngubu, kandi nanaje nanatinze, urabona ko bwije. Ntabwo wagerageza? Wenda ejo. Ejo? Kubera hari n'akaririmbo nari natekereje ejo, ariho wenda ejo wakumva. Ejo? Ukakurimbira ukakumva. Nta kibazo, ntabwo umuntu yabiforosa, ahubwo se wayanditse. So rero nujya ujya kuririmba cyangwa se ufite inspiration runaka, hari ibintu bya mbere ujya ugomba kwitwararika. Niba ugize akamelodi keza, ugafate ugasavinge muri telefone. Ikindi, iyo ufite ako kamelodi ukibuka na message waririmbaga, ubwo butumwa nyine, ubutumwa bwari buri muri ako kamelodi, nabwo ujye wibuka kubwandika ku ruhande, kugira ngo nuza muri studio uzibuke bya bintu wanditse, wongere wibuke ka kantu waririmbye. Ibyo bizagufasha, bizakorohera wowe imbere yawe na producer. So ndumva nta kindi rero. Reka nguhe itike ikujyana, nizakugarura ugarutse muri studio. Ndizera ko azagufasha, aragufasha kugira no kugaruka. Urakoze. Iyo uzabuje. Sawa, urakoze. Byose yamara kugutemba akakwereka ko mutigeze munamenya. Ibyo bikunana, ihangane ni gashya rwose, umuti pe atapfa kubyemera, kubera biraza gushira nyuma bizagenda neza.
mbese ukuri ikigaragara no kwishyura mu kwa kuvuga ntabwo abishye mbese ukuri ibyo uwo mukobwa avuga ni ukuri hari igihe mwamwarongeye kubonana koko reka mama ni ukuri rwose ntabwo mfite rwose uburyo nagusobanurira mama ariko nkubwije ukuri mama rwose byarabaye byari n'impanuka kandi byari bintunguye mama ni umunsi rwose sinzi ibyo ari byanteye baba tata we ariko mana ibi bintu noneho ndabyifatamo ndi koko kumbabarira basu ceceka ku wacyohewe ibyo ntibikimbwira nike nakuneze neza ntacyo wamburanye mushyira mu ishuri uraryanga nike inyituro nyituye nk'umubyeyi wakureze ni ukugenda ubyaragura inzira zose unyuzemo icyo urabona ari cyo gihembo nkwiye kuko nk'umubyeyi wakubyaye nike agahinda ntende uzagakira Gata! Gatari! Gatari! Geni yaranyire ngo tugende? Mama, njyewe ndumva nashaka kujyana n'iki kigabo. Beni, uyu mutonto niwe uzajya kujyana ku ishuri. Kandi afite umwana ungana nkawe uzajya gucira n'imigani. Mama, njyewe ndumva nadashaka kujyana nawe. Kandi rero uzagutwara n'uwo mujyi kureba Spiderman? Tugende. Bye. Bye, Sheri. Ariko nyine nta kibazo cy'amafaranga afite. Niba kandi wumva ayo mafaranga nta kibazo cyo kugakoresha igihe ndibashyire Gatari. Oya ntabwo nkeneye kubika amafaranga y'amibano. Ngwino ufata amafaranga yawe, umutima wawe ugiye kumbwira yuko rwose nagomba kuyabika hano. Nikurega mbabara wowe ukomeza kunisha umutwe, kuko ufite byinshi biri kunisha umutwe kurusha amafaranga uri kumbwira. Ikindi kandi amafaranga ntabwo ari amibano, nayo umutungo wa data. N'ubutaha ninyo asaba kuneza bakanyima nzayikoreramo. Niba urumva nta kintu rwose ufite cyo kuyamaza, uzafashisha umwana wanjye Mario. Oya mama ntacyo. None rero mperekeza njye kunanura amaguru. Harya mama, ubu ni muganga akwiye kuzagenda ibirometero bingahe? Kimwe cyonyine kirahagije.